Agatoki k'umunyagaru gateke tugiye kuza ye. Uko ndeba inyuma yabishe ntabwo muri bushoboke. Aha numva kandi reka nigende. Urareba ibyo yari mfite yadukoreye, kuki utabibwiye ndeba inyuma? Ibi ni akazi. Yaraza aradukora, narindi no gukaraba. Umukobwa wanjye rero urabimutera unyuze uriya muntu ushatse wamwikura. N'imvura yawe. Araza mba ndi koga urubeba ari mu nzu, papa wawe njya kubona nibidukikira, mbona umugabo araho, ngewe njya gutabaza, afata urubeba munigagura munigagura, mbona atuye hano hasi. Ni akazi. Aramenye ntazagaruke. Uramenye umukwe wanjye ni igitifu. Imana kimwe mbere n'akavura kari kugwa. Igitifu, igitifu Fabian, umukwe wawe. Nakubwira ngo Nuza akajya tujya gashatse. Kuvuga ngo ndarifite, ndarifite. Ndarifite, sinamwemera, ni umujura, umukwe wanjye ni igitifu. Ndarifite n'amafaranga yagira ngo. Amafaranga yaramaze. Dore n'akavura kari kugwa, uramenye ntazagaruke muri uru rugo. Genda uteke vuba, twabonye n'umuntu epfo, twamubonye n'umuntu wacu waje kuduha. Urabona n'akagatoki kari. Ashingira kandi ari Wayigena naka ushyiramo n'agasenda k'abagabo. Ndarifite si umugabo. Ariko nawe uzanye oya, reka tubanze tujye, reka tubanze turangize. Ni akazi kanjye kagira n'itabi. Ngo mushyingire kandi arifite rwose. Ndarifite ni umufeke wawe nyene yakingiye gitifu. Tugire tugende n'amahirwe yaba yageze hagati. Tugende turangize. Ndeba unyurwe se, amakuru? Uraho. Umeze neza? Meze neza, imvura iri kugwa, guhinga. Uvuye guhinga he? Ndabona n'imvura yaguye cyane. Ahubwo se reka nkubaze tukihuta, amakuru ya wa musheri wawe? Uhura se kandi, ahubwo se wowe uvuye? Uriya ndarifite, uriya mukire tuzi karitsiye. Mbabarira wimwumvira no mu mutwe wanjye ndi kuzengereza. Ariko Imana igira amabere kuko ndeba unyu Gute se? Uriya niwe mukire afite Kandi amahirwe. Umugabo wanjye ni igitifu, sinzi ibyo uri, ahubwo ndangira ahantu. Reka. Ndangira ahantu. Wivuga ngo reka cyo, ndangira ahantu. Dore do yahoze acura apakiza imodoka y'ibirayi. Numvaga avuga ngo agiye Imana kugira ifashe mubone gusa, umva. Okay, ndaba numva ibyanyu, reka nigendere, ndaba numva ibyanyu. Sasa nzaba numva. Uraho ndari. Muraho, muraho. Uraho neza. Muraho sha. Yego. Nari ndimo mva kureba gahunda za bizinesi zanjye. Ziragenda se? Ni nako bimeze, biragenda neza, nta kibazo. Ni byiza noneho. Nagushakaga ariko. Munshakira ni ubuhoro se? Ndashaka kuguha akazi. Nta kibazo. Harya ufite amashuri, warize? Cyane rwose. Niko bimeze. Cyane kandi umuhanga mu bwenge ndiyizeye. Nta kibazo. Nta kibazo. Ndashaka kugukiza rero. Cyane rwose, ahubwo ngira vuba. Ukajya ukora serivisi neza, ukanyakirira abantu neza, uburyo bwiza, ari abarara, ari abagira icyo Bose bafata. ndabakira, nta kibazo, njye ndiyizeye. Bo hari gahunda nari ndimo n'ubundi nkubwiye, ndaza kuza kukuvugisha mu mwanya, hanyuma tuze gupanga neza utangire akazi. Nta kibazo. Biturutse kuri gahunda nyine nshaka kujya i Burayi, sibyo? Tobe na mesi. Sawa sha. Sawa. Abakozi mba nabahembye, ariko. Ariko niyo imvura yari inakiri. Narifite se ni amahoro. Uraho sha? Muraho. Genda rifite ndaho. Ko nyagiwe se ni amahoro. Ndi mu kazi ndeba imitungo yanjye ndeba abakozi. Mweruka ujya i Musanze gupakiza ibirayi uvuyeyo ryari? Ibirayi narabipakije, imari yaratambutse, za Darifuru, ibintu byose narabitunganyije. Nuko uzashaka ukazangurira akantu. Ariko waranabuze nzaguha n'akazi. Ahubwo se reka nkubaze, mweruka umusheri wawe Ndebunyurwe. Ndebunyurwe ikibazo mushaka cyane mwaba mwarabona. Yitonganya bimeze bite? Waba utabizi? Yari yabishe neza se, yarakaye ku buryo yari yabaye umwanzi yarankubitiye mu nzira ngo nuko mukubajije. Isura ye nzi Ndebunyurwe yari yahindutse byaraye. Ndakubeshya uriya mukobwa uzi ko mukunda kandi ko kwikoza amafaranga nyafite uriya arashaka. Ariko ukuntu nari nabonye yabishe aha reka musezera ukuntu nabonye Ndebunyurwe yabishe. Sawa nta kundi, reka nyaruke njye no kumureba. Sawa ngerayo. Sawa bye. Uriya mukobwa njyewe ndashaka no kugira ngo nzamuhindure, nzamuha amafaranga kandi njyewe no ku ifaranga ndanayamuha ndabifite. Reka ngende murebe. Umukobwa wanjye Ndebunyurwe, reka ngere ndebe niba yaba ari. Yemwe baye abari bose bahungu. Ndabona Ndebunyurwe ntawe ariko ndagira ngo nze kubonana nawe ndebe ikibazo afite. Ese ko wabishe byagenze bite? Nari nje kukureba bambwiye ko ushaka umuntu w'umujura wabura ibintu ngo twabura ubusa yagira ikibura wari. Nta nubwo ariko bimeze, ahubwo njyewe nakubwiye gahunda zose, imbabazi zose. Gahunda sayizi nta gahunda mfitanye nawe, ifitanye na gitifu. Wimfata. Ese bite byawe? Ariko ubundi wowe uranzi wowe. Nkumenye iki ndakuzura umujura. Njyewe ndarifite. Amafaranga mfiteho nta nubwo uyazi. Makonte hanze. Iyo dusanga abahe. Kuza iwanyu aha ngaha nari nje kukureba. Undeba uri umujura. Uzagize iki? Ibibazo twabikemuye. Ibiki? Ariko ubundi weho ntabwo nzi. Ndakuzura umujura. Buriya weho. Nzakwereka tuzanahura uzambona. Genda hose.